ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza. Uyu munsi tugiye kugaruka ku bana b'impanga cyangwa se ku bantu bavutse ari impanga, dore ko uyu munsi ushobora kuba uri umuntu mukuru ariko ukaba waravutse uri impanga, ushobora kuba wifuza kubyara impanga, ushobora kuba ufite utubebe tw'impanga muri iki gihe, ushobora no kuba ufite abavandimwe mwavukanye ari impanga, ushobora kuba ujya wibaza byinshi ku bana b'impanga cyangwa se unabyumva. Uyu munsi tugiye kugaruka ku bintu 18 bitangaje ushobora kuba utari uzi ku bijyanye n'ubwo buzima bw'abana b'impanga. Waba rero uri impanga, waba warazibyaye, waba wifuza kuzibyara, waba uzi abantu b'impanga, ibi ngibi 18 tugiye kuvuga ni bimwe mu bintu bishobora kuza kugutangaza, kuko ni ibintu by'utuntu n'utundi, niba ariko nabivuga mu yandi magambo, ibintu byagiye byerekanwa n'ubushakashatsi, ibintu byagiye bivumburwa nyuma y'igihe runaka. Icya mbere nakubwira ni uko kuva mu mwaka w'1980 ivuka ry'impanga ryiyongereye ku kigero cya 70%. Bivuga ngo uko impanga zavukaga mbere y'1980 cyangwa se uko ababyeyi babashaga gusama abana b'impanga, ntabwo ariko byakomeje uhereye mu 1980, ahubwo byariyongereye. Ese byaba biterwa n'iki? Icyo ngicyo ni ikindi umuntu yakwibazaho cyangwa se akagikorera n'ubushakashatsi. Hanyuma abagore bageze mu myaka 30 y'amavuko baba bafite amahirwe menshi yo kubyara impanga kurusha abakiri mu myaka ya za 20. Donc nubwo mu myaka ya za 20 aribwo abantu basama vuba, ariko ku myaka ya za 30 kuzamura nibwo abagore baba batangiye kugenda bagira amahirwe menshi kurushaho yo kuba basama abana b'impanga. Noneho rero uko abagore bagenda barushaho kugera mu myaka yisumbuyeho, uretse ko bagiraho ngaho bakinjira mu gihe cyo gucura cyangwa se menopause, ariko ubundi ibyo bitabayeho biba bisobanura ngo uko imyaka iba myinshi kurushaho niko kubyara impanga bigenda, amahirwe agenda yiyongera. Hanyuma icya gatatu nakubwira ni uko abarenga 1/2 cy'abana bavuka ari impanga bavukana ibiro bikeya, donc bavuka bafite ibiro bidashyitse neza bikeya. Ibi bikaba ari byo bibongerera ibyago byo gusanga abenshi mu bana bavutse ari impanga aribo bahura n'ibibazo by'ubuzima, donc bagira umuze, ugasanga bakunda kurwara indwara z'ubuhumekero harimo nka asima. Ibyo rero biterwa n'uko baba baravutse bafite biriya biro bikeya. Hanyuma icya kane ni uko umugore ashobora kuraga umwana we w'umukobwa kuzabyara impanga zitari nyazo, donc bivuga ngo habaho akaremangingo gashobora ushobora kuragwa hanyuma ukaba wazabyara impanga zitari nyazo, no kuvuga fraternal twins. Fraternal twins akaba ari cya gihe cyo kurekurira intanga ebyiri icyarimwe. Ubundi tuzi yuko umugore buri kwezi arekura intanga imwe imwe, ariko biba bishoboka kurekura intanga ebyiri icyarimwe. Noneho buri ntanga ngore yarekuwe yahura n'intanga ngabo ukaba utwise impanga. Abo ni bo fraternal twins cyangwa se impanga zitari nyazo. Bityo rero ibyo ngibyo ukaba ushobora kubiragwa, ariko ntabwo ushobora kuragwa kubyara impanga nyazo. Impanga nyazo akaba ari za mpanga zituruka ku ntanga ngore imwe yamaze guhura n'intanga ngabo imwe, hanyuma muri process yo kugira ngo bitangire bizane utunyangingo dutandukanye two kurema umwana, ryagiri katangira kwicamo ibice, noneho bya bice byiciyemo akaba ari uwo mubare w'abana bazavamo. Niba byiciyemo kabiri ukabyara impanga nyina abana babiri, niba byiciyemo gatatu ukabyara batatu, niba ari kane ukabyara bane, bityo bityo. Izo mpanga rero ziturutse ku ntanga ngore imwe n'intanga ngabo imwe nta muntu uziragwa, ni ibintu byikora gutyo nyine. Hanyuma kubera ikoranabuhanga ryakataje, ubu birashoboka yuko impanga zavuka mu bihe bitandukanye cyane hifashishijwe uburyo bwitwa fecondation in vitro, ni ukuvuga ngo urusoro rumwe cyangwa se kwa muganga bamaze guhuza intanga ngabo n'intanga ngore bakamara kubona amagi azatanga abana, biba bishoboka yuko bafata igi rimwe muri ayo ngayo bakarishyira mu nda ya mama agatwita akabyara umwana, ariko ya yandi bikomoka hamwe cyangwa se ya magi yandi nayo ari gutanga abana hakavuka impanga ebyiri cyangwa se eshatu, icyo gihe kwa muganga bakayabika neza ku buryo abana bafite ya ADN imeze nk'iya wa wundi cyangwa se b'impanga za wa wundi bashobora kuzavuka nyuma yaho. Donc ugasanga kubera iri terambere abana babiri bavutse b'impanga bavutse mu bihe bitandukanye, ugasanga umwe yabarusha undi nk'imyaka ibiri cyangwa itatu bitewe n'uko nguko kwa muganga babigenje, umwe bakamusigarana cyangwa se mu gihe akiri iryo gi bakamubika neza mu byuma kwa muganga, noneho akazashyirwa mu nda y'umugore cyangwa se akazemererwa gukura ngo avemo umwana nyuma y'igihe runaka. Icya gatandatu ni uko impanga zishobora kuvuka ku bapapa batandukanye.
ibi ngibi mu cyongereza bakaba babyita heteropatanal superfecundation. Ni ukuvuga rero ngo icyo gihe biba bisobanuye ko umugore yari afite amagi abiri yarekuwe icyarimwe, noneho yamara kurekurwa buri gi rigahura n'intangangabo ariko itandukanye intangangabo yayo, ariko izo ntangangabo zivuye ku babyeyi babiri b'abagabo cyangwa se ku bapapa babiri. Gusa ibi ngibi ntabwo bikunda kubaho. Ikindi kandi birashoboka kubona impanga zifite ababyeyi b'abapapa batandukanye kandi byaranyuriye mu gukora imibonano isanzwe. Donc mu gihe ubundi bikunda kubaho kwa muganga ariko bakora ya fecondation in vitro, ariko no kuba haba byabaho hakozwe imibonano mpuzabitsina isanzwe umugore agatwita abana b'impanga zitari nyazo badahuje papa, ni ibintu bishoboka nubwo bidakunda kubaho. Ibi bigaterwa rero n'uburyo igihe cyo gusama giteye, aho intangangabo zinjira mu myanya myibaciro y'umugore zikabasha kuhamara iminsi itanu zitegereje ko intangangabo izarekurwa, kandi n'intangangore yarekuwe nayo ikabasha kubaho iminsi ibiri itarapfa. Muri icyo gihe rero nibwo wakoze imibonano mpuzabitsina n'abagabo batandukanye, babishoboka yuko mu gihe warekuye amagi abiri igira imwe rishobora kuba fekonde cyangwa se rishobora guhura n'intangangabo y'umugabo umwe n'irindi rigahura n'intangangabo y'undi mugabo. Hanyuma icya karindwi ni uko abana b'impanga bakiri bato bakunda kuba bafite uburyo baganiramo, donc ururimi bihariye abandi bantu batabasha kumva, byaba mu masinye, donc ibintu bakora bakamenya icyo babwiranye. Ibyo ngibyo rero urwo rurimi rwabo ni rwo rwitwa cryptophasia. Icya munani, abashakashatsi bo muri kaminuza ya Padova mu Butaliyani batangaje ko impanga nyazo, ni ukuvuga ngo za zindi zavuye ku igi rimwe rya mama n'irya papa rimwe bigahura bigakora igi rizavamo umwana bikigabanya bigatanga impanga, ziri mu gasaho kamwe zitangira gusa n'izikina cyangwa se zigatangira gusa n'izirwana n'izikirana bakiri mu nda ya nyina guhera ku byumweru 14. Ku byumweru 14 ni ukuvuga bataragira amezi ane. Bataragira amezi ane donc bari mu nda ya nyina cyangwa se ku mezi atatu n'igice cya gihe inda yawe utangira konka n'ababana nabo baba batangiye gukina. Hanyuma icya cyenda ni uko umugore ukomeza konsa umwana we atwite aba afite amahirwe yo kubyara impanga yikubye inshuro icyenda, umugore usama agahita ahagarika konsa. Mu gihe cya cumi bishoboka ko ubwoko bw'ibiryo nabwo bushobora kongera amahirwe yo gusama impanga. Donc bakurikije ukuntu bagenda babyitegereza baje gusanga abagore barya ibiryo bikomoka ku matungo ngo baba bafite amahirwe yikubye gatanu yo gusama impanga abandi batabirya, donc baba ndi twita aba vegetarians. Nanone ngo abagore bakunda kunywa amata baba bafite amahirwe menshi kurushaho yo gusama impanga. Umujyi wa Candido Godoy muri Brazil ni wo mujyi wafashwe nk'aho ari umurwa mukuru w'impanga muri icyo gihugu, kubera yuko abana 8% by'abana by'inda zisamwa n'ababyeyi bavuka ari impanga, mu gihe mu bindi bice bya Brazil ho usanga impanga zingana n'umwana 1%. Hanyuma bitewe n'ibyo buri wese akunda kurya n'uko buri wese ashaka kwambara no kwitwara mu buzima busanzwe, abana bavutse ari impanga nyazo revregimo ngo usanga bagenda batandukana, noneho atari nka kera ubu ngubu bashobora gutandukana ugasanga ntabwo bagisa cyane bitewe n'ibyo umwe yagira tendance yo kurya no makiyaje kwambara n'ibindi. Hanyuma nubwo impanga zishobora gusa cyane ndetse zikagira DNA ijya kumera kimwe neza neza, ariko burya hari ahantu zidashobora guhuza habe namba. Aho ngaho rero hambere hibanze akaba ari kuri ya mirongo igize igikumwe, nk'uko bimeze no kuri buri muntu wese. Tuzi ko buri muntu wese ku isi iyi mirongo igize igikumwe iba yihariye. N'ababana rero b'impanga nyazo nubwo baba basa 100%, nubwo baba basa cyane nk'intobo, ariko iriya mirongo baba bayitandukanyije. Icya 14 nuko 22% by'impanga baba bakoresha imoso, mu gihe abavutse ari umwe donc atari impanga bo usanga ari 10%. 22% b'impanga bandikisha imoso, naho mu bandi 10% nibo babasha kwandikisha imoso. Iyo habayeho gusama impanga hagati ya 15% na 20% muri izo nda z'abana b'impanga, umwe muri bo avamo, donc umwe muri bo abana avamo hakazavuka umwana umwe gusa kandi undi yaravuyemo. Ibi ngibi akaba aribyo byitwa vanishing twin syndrome. Hanyuma Nigeria niyo igira umubare munini w'impanga zivuka, mu gihe Ubushinwa aribwo bugira umubare mutoya. Abagore babyaye impanga ngo bakaba baba baramba kurusha abagore batazibyaye. Hanyuma icyanyuma nakubwira ni uko mu tuntu n'utundi ku byanye n'abana b'impanga
mu mpanga umwana urahagana hasi mu nda ya nyina urahagana hasi ni usohoka mbere mu gihe cyo kuvuka bityo mu kinyarwanda akaba ariho duhita twitana gakuru mu gihe urahagana hejuru asohoka nyuma mu gihe cyo kuvuka akaba abaye gatoya ngibyo rero nari nateganyije kukubwira utuntu n'utundi ku bijyanye no kubyara impanga wibuke gukanda subscribe wibuke gusharinga n'abandi bifuza ko bamenya utu tuntu n'utundi wibuke gukanda like ndagushimiye cyane Imana iguhe umugisha.